Ikipe ya Rayon Sport imanuye undi mukinnyi mushya. Ikipe ya Rayon Sport, nk'uko nabibabwiye, abafana ba Rayon Sport rwose mujye muza kuri iyi channel, niho mukura amakuru y'imikino agezweho. Ikipe ya Rayon Sport tugiye kurebera hamwe ese uyu mukinnyi yasinyishije bita Asan Inosa, Asan Inosa, ayayaya, nimero 10 hatari aya. Ikipe ya Rayon Sport nyuma y'uko ikoze ibiganiro n'uyu musore bikazamo amananiza, kuko hari amakipe menshi yamushakaga yo mu gihugu cya Kazakhstan, ikipe ya Rayon Sport yaje gukora icyo bita gapapu. Rayon Sport ikoze gapapu ikipe bita Wadanga yo muri Bangladesh. Rayon Sport itanga ikintu bita ubutumwa, iravuga ati: "Turi Rayon Sport, turi Gikundiro, turi Murera." Imanura uyu musore uje kuza kwifasha kuri nimero 10 no ku nimero 8. Uyu musore akina imyanya itatu mu kibuga, yakina nimero 9, yakina nimero 8 na nimero 10, ariko umwanya we wundi nimero 10 hatari, bamwita Asani Inosa. Ayayaya, icyo nsaba abafana ba Rayon Sport, mubanze mukande subscribe rwose, mubanze mukande subscribe, ubundi tumanuke mu miriro, tumanuke mu miriro, ubundi ibintu bigende neza cyane cyane cyane. Ndashaka kubanza kureba ibitekerezo byanyu. Rayon Sport uburyo iri kwiyubakamo n'abakinnyi isanzwe ifite tuzi ko bakomeye, n'abakinnyi ubona iri kongeramo nabo bakomeye, urabona Rayon Sport nta kintu mubona muri Rayon Sport, nta mpinduka mubona muri Rayon Sport. Ese mu mitekerereze y'abayobozi ba Rayon Sport mubona ko nta kintu gikomeye kirimo? Ikipe ya Rayon Sport uyu mwaka iratekereza ko inazi ko byakanga byakunda igomba gukina Champions League, uburyo byagenda byose n'inzira byacamo zose, ariko ikiyubaka neza nk'ikipe ishaka gukina Champions League umwaka utaha, kuko iyoboye shampiyona kandi ni nazo ntego z'abayobozi. Ubwo ni ukurebera hamwe ese Rayon Sport iri kuzana abakinnyi ntabwo izivangira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Abakinnyi barahari banitwara neza, ariko Rayon Sport tuyiziho ikintu kimwe kitari cyiza, cy'uko hari igihe igera mu mikino ya nyuma ugasanga irivangiye kandi yari ibirimo neza. Ariko uyu mwaka ubona ko Rayon Sport iri kongeramo abakinnyi bakomeye isanzwe ifite, ba Fall Ngagne, ba Adama Bagayogo, ba Youssou Diagne n'abandi bakinnyi benshi bagiye bakomeye b'Abanyarwanda nka ba Muhire Kevin, aba Iraguha Haji bagiye bameze neza cyane. Ikongeramo abo basore bashya bari kugenda biyongeramo. Uyu niwe musore wa mbere uje gusinyira Rayon Sport, abandi bose bazaza bamukurikira. Uyu nguyu, nk'uko nabibabwiye abantu mwadukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zacu zisanzwe zitari YouTube, mwabibonye, twari twamaze kugenda tubibaterekeraho. Ariko ndasaba abafana ba Rayon Sport muduhe ibitekerezo rwose, muduhe ibitekerezo kuri uyu musore mushya mwasinyishije. Ese ubundi Rayon Sport uri kubona yiyubaka nk'ifite izihe ntego? Ese Rayon Sport iratanga icyizere? Ese umutoza bita Robertinho muramwizeye? Ikipe ya Rayon Sport ntabwo iri kugura abakinnyi gutyo ngo izane abakinnyi. Umutoza bita Robertinho ari kubabwira ati: "Rwose mbere y'uko mugura umukinnyi mugomba kubanza kunyereka ese ninde, imyirondoro ye, ubundi nanjye nkakora icyo bita ubushakashatsi, ubucukumbuzi bwanjye nk'umutoza, nkareba uburyo nkareba se uyu mukinnyi aramutse aje yafitinga mu bintu byanjye ntoza, kuko njye ndashaka abakinnyi, muzana abakinnyi bagomba kugendera mu bintu byanjye kugira ngo ibintu bigende neza cyane." Umutoza bita Robertinho rero akomeje kugenda afasha ubuyobozi bwa Rayon Sport mu kubaka ekipe imeze neza. Abakinnyi bari kugurwa umutoza bafitemo uruhare rutaziguye, ariko uruhare rurimo. Arababwira ati: "Rwose munyereke umukinnyi mugiye kuzana, manze murebe mbere yuko mumusinyisha, mubanze mumpe amazina." Akabatungira urutoki, akababwira ati: "Uriya mukinnyi mumuzanye byaba ari byiza, uyu mukinnyi nabonye hari ikirimo, mumuzanye byaba ari byiza." Ikipe ya Rayon Sport nayo mu bunararibonye bwayo bakicara bakareba, bakavuga ati: "Se uyu mukinnyi ari kutubwira arakenewe? Ese byagenda bite kugira aze mu ikipe ya Rayon Sport? Ese birasaba ibingana bite kugira ngo aze mu ikipe ya Rayon Sport?" Ubwo ibiganiro bigahera ngaho bitangira. Aba basore bose muri kubona rero rwose igikombe cy'intwari bagomba kugikina. Ku makuru mfite nuko igikombe cy'intwari nicyo kigomba gutangira ejo bundi vuba rwose, vuba cyane, vuba cyane. Ikipe ya Rayon Sport zigaragaza n'aba basore bayo bashya rwose, za APR nazo zizakina, ibintu bikagenda neza cyane, ubundi tugahanga amaso icyo bita igikombe cy'intwari kirimo abasore bashya. Ikipe ya APR nayo amakuru yandi mfite nuko nayo igomba kumanuramo ziriya ntwari ku gikombe cy'intwari. AS Kigali uragatowe, AS Kigali rwose. Nayo igomba kumva abasore ba Nyamukandagira. Abafana ba APR nabo, wenda ikintu nababwira ni uko ikipe ya APR kuri uyu munsi yakoze imyitozo y'imbaraga, imyitozo y'agatuza rwose, bavuga bati: "Turi kwitegura neza kandi tugomba kuza dutyaye." Abasore bashya bayo bose bahari, uretse umuvandimwe wita Djibril Ouattara ugomba kuhagera muri uru rukerera rwo kuri uyu munsi, ubundi ibintu bikagenda neza cyane, akasesekara mu Rwanda, nawe akaza gukorana imyitozo n'abandi, ubundi bagatangira urugendo rwo gushaka intsinzi za zitandukanye muri ekipe ya APR Nyamukandagira mu kibuga cy'Ikarasi Imitutu. Ariko reka ndeke kuvanga amadosiye, banze nsoreze icyo bita inkuru y'abareyo, mbanze nyisoze. APR nayo uraza kuyigarukaho mu biganiro byacu bitaha. Ikipe ya Rayon Sport, nk'uko nabibabwiye rwose, ahangaha ndemeye kabisa. Uyu mukinnyi, Wikipedia irakugaragariza ko ari umukinnyi wagiye uca amakipe akomeye. Ikipe bita Coton Sport Galois, ayayayay, yaciye mu ikipe bita Maniema yiruka, ariko ntabwo ajya ahatinda, nicyo kintu nabonyemo. Bose ni ahantu ajya ngo ahatindeho yakabije yamaze umwaka n'igice rwose, ahandi hose ni amezi, amezi, amezi. Nabonye yarigeze kugira imvune ayimarana imyaka 2 adakina, ubwo sinzi nimba yarangiye. Imvune yamuvanye 2018 mugeza 2020, ubwo ni kubihanga amaso tukareba se yarakize, se bimeze bite. Mfashe umwanya ngo mbashimire, nizere ko mwamaze gukanda subscribe, ndabakunda cyane.